ザボリン社。Abefeso igice cya gatatu umurongo wa makumyabiri Bibiliya iravuze ngo nuko ibasha gukora ibiruta cyane ibyo dusaba ndetse n'ibyo twibwira byose nkuko imbaraga zayo ziri zidukoreramo amen z'ibyifuzo muri gusengera ko mushaka ko ndatinda hano kandi ndaza kubisubiza rwose ndaza kubisubiza ngo ni konseri nta bintu byo kuza gutindana imbere nta ntibirimo munyemerere nshimire nkomeze prosper namwe mwese umuntu uri muri iri teraniro nakomere imana amashyi kubwamwe icyo abantu bakunze kuza hano ku gatuti dupfana na public icyo dupfana na public icyo dupfana n'abafana icyo dupfana n'abantu ni amavuta amavuta yonyine iyo utakaje amavuta no business again business birangiye ibyo bakuvuga byose niyo bavuga ngo waraye kuzimu wiriwe ngo wagize ute ariko ufite amavuta amavuta ajya aburana na public akayibuza amahoro ikakwita rero Nkomezi Prosper ntabwo yakoze konsati gusa yakoze konseri irimo amavuta isize ibintu byo kuduhamagara ukatuzanira igikakarubamba ntabihari ibi ni ufite amavuta azajya yita utayafite azajya akora ibindi kubera izo mpamvu sinzi nabonye hano bafite ama CDs njye ntabwo nishyuye CD kubera nari umuvugabutumwa ariko pito ntabwo nishyuye tike ariko iyo CD nanjye nshobora kuyigura amafaranga make cyane y'u Rwanda angana n'ibihumbi ijana ni umutima wanjye ndashimira timu yamufashije ndashimira GS Imperial Company abantu mwese mwari mwitabiriye imana ibahe umugisha famiye yamureze ikamufasha kugera kuri ibi bikorwa imana ibahe umugisha itorero Zion Temple Rubirizi imana ibahe umugisha hanyuma n'abandi bose muri hano mari bagije neza ibasha gukora ibiruta cyane ibyo dutekereza n'ibyo twibwira iyo topic bampaye awe misi ibaye misi icyo yavuze ntabwo yihera naho iminsi ibaye myinshi icyo yavuze ntabwo yihera menya ibidukwiye mu gihe nyacyo ntacyo yavuze ntubwirire yambwiye ko ntacyo nzaba turi ko mutafashije twatonganye umunsi ra muvuge mwese haleluya ushobora kuzamura ibiganza muvuge ngo haleluya yandika urwandiko rw'Abefeso yarwanditse ahagana mu mwaka wa 60
arwandikira igihe kimwe n'urwandiko rwari Korosani kandi yarwanditse afungiwe ahantu hitwa Roma. Uyu mugi Paulo yari yarawugize centre ya evangelisation kubera wa umugi uri strategique mu buryo geographique. Iyo bavuga Efeso ni take y'uyu munsi cyangwa Turkey muziko hari abajya bayita Erasi kubera ko ikora kuri Europe igakora no muri Aziya ino hafi ya Afurika. Kubera rero iyo position geographique iri strategique yarahakoresheje cyane kugira ngo avuge ubutumwa bwiza. Kandi ushingiye ku urwandiko Yohana yanditse mu byahishuwe ibice bibiri guhera ku murongo wa karindwi bigaragara ko iri torero ryari itorero rikomeye cyane, kuko hari aho Yohana yavuze ngo nzi umuhati wawe, nzi kwihangana kwawe, nuko ngo udashobora kwihanganira abanyangeso mbi, ariko aramubwira ngo hari icyo kugaya nuko waretse urukundo rwawe rwa mbere. Mu yandi magambo, impamvu yanditse akavuga ngo waretse urukundo rwawe rwa mbere veti ko higeze kuba urukundo ryari itorero ryagira ngo yandika urwandiko. Igice cya mbere hari amagambo yavuze, nyuma y'intasho nk'ibisanzwe mu nzandiko ze abakunze gusoma Bibiliya usanga abanza intasho yavuze ku mugisha tubonera muri Kristo Yesu, aravuga ngo Imana Data wa twese, Imana y'Umwami wacu Yesu Kristo ariyo nasego ishime uko kwe duhereye imigisha yose muri Kristo Yesu yiduhera muri we kandi bidutoragiriza muri we isitarare. Ageze ku gice cya kabiri avuga amagambo yerekeranye n'agakiza twahawe ku buntu, aravuga ngo ariko Imana kuko ari umutunzi w'imbabazi yaduhinduranye bazima na Kristo ituzurana nawe itwicazanya nawe mu ijuru mu buryo bwo mu mwuka. Ageze ku murongo wa 11 n'wa 13 aravuga ngo ubu ntiharikiri umuyuda umuyahudi cyangwa umugiriki ngo twese yatugize umwe ngo kuko abari ababiri yabahinduye umwe muri Kristo Yesu. Ushobora kuvuga ngo haleluya? Ku gice cya gatatu kiriho uyu murongo twasomye ari nawo Prosper Nkomezi yahisemo kutubwiriza, avuga kubwira ubw'Imana kugakiza abanyamahanga bahawe, agiye gusoza asenga isengesho. Iri ni isengesho Pawulo yasenze asengera Abefeso. Niyo mpamvu hari abajya babivuga nabi bajya bavuga ngo nuko ibasha gukora, ntabwo ari nuko, kuko usomye uhereye hejuru hari amagambo yanditse. Iri sengesho rivuga rite? Yarasenze aravuga ati fukamira Data we imiryango yose ikomokamo iyo mu isi n'iyo mu ijuru ngo Kristo ahore mu mitima yanyu, muhabwe imbaraga zo kumenyera hamwe n'abera bose ubugari bw'urukundo n'uburebure bw'umurambararo n'uburebure bw'ikijyepfo bwabo ubugari. Mumenye urukundo rwa Kristo ruruta uko rumenywa ngo muzure kugeza ku rugero rw'Imana. Ahageze ku murongo wa 20 mumenye nuko ibasha gukora
ibiruta cyane ibyo dusaba ndetse n'ibyo twibwira nk'uko imbaraga zayo n'ubushobozi byayo byinshi biri bidukoreramo ushobora kuvuga ngo haleluya igifaransa kikavuga ngo oh à celui qui peut faire par la puissance qui agit à nous infiniment au-delà de tout sec. Nous demandons où nous pensons. Au-delà de tout sec, nous demandons où sec nous pensons. Bibiliya y'icyongereza ya King James ikavuga ngo now unto him that is able to do exceeding abundantly above all that we ask or think according to the power that works in us. Kuchi Poro yabwiye Abefeso ngo ibasha gukora ibiruta cyane ibyo mwe mutekereza natwe dutekereza nk'uko imbaraga zayo n'ubushobozi byayo byinshi biri bikorera muri twebwe abizera. Ni impamvu ndavuga imwe gusa kubera amasengesho muri gusenga ngo ndatinda. Impamvu ya mbere bari bafite ibibazo bisa n'ibyo turimo kwibaza muri iyi minsi. Muti dufite ibihe bibazo abantu barashaka ko Imana ivuga uko bashaka abantu barashaka ko Imana ikora uko bashaka abantu barashaka ko Imana ikora igihe bashakiye nk'aho igikorera ku gitutu cyane waribeshye cyane Imana ntigikorera ku gitutu n'umwana wabyawe umubwira ati haguruka ujye kunsingiriza kiriya gikombe akakubwira ati papa uretse hanyuma Imana yaremeje ubu n'isi urayibwira ngo ikorere igihe ishake ushakiye urinde ukwitegeka igomba gukora ibasha gukora ibiruta cyane ibyo twibwira ibyo dutekereza turashaka kubanza kubyumva umuntu arashaka ngo abanze abyumve ngo you know I have to understand this and this you know first of all please analyze be careful you know those guys please wait those guys they are so intelligent bari abantu nabateka bitwe bari abantu nabantu batwara umwanya mujye mubanza mwicare hasi iri sase wize yakumara icyo udashobora kwicara hasi ziriya za haleluya biriya bintu abantu biterera barinaga mu kirere nk'abantu basinze biriya bintu ubijyamo warize iyo risase yawe yo kwinira nayiyerekana hano yutarira he iyo niyo yatuma uvuga ngo murumva ngo watu urashaka kumva iki what ni ushaka gagaje udutuza wagira ngo bambaye za tiba iyoroshye iyoroshye wiyoroshye wiyoroshye ntabwo ukomeye bwira uwo mwegeranye ngo akareba gake Imana mu bushobozi bwayo sema haleluya Imana mu bushobozi bwayo yafashe inyamaswa zimwe izituza mu mazi ziba mu mazi niho zizazihumekera niho zizazibyarira niho zituye nimuvuge ngo Imana izo imbaraga zawe ibyo urashaka kubimenya nabyo uzobimenya turebe yafashe izindi nyamaswa izituza mu buvumo zituye mu buvumo niyo zijya zororokera ntiwakwicara ngo ujyanalize ntiwabishobora yafashe servo y'inzovu iyikuba inshuro eshatu ugereranije n'iy'umuntu servele y'inzovu iraruta servo y'umuntu yose uko yakabaye kandi servele niyo moteri ya servo ibyo nabyo urashaka kubimenya
nimwongere muvuye ngo mane zo imbaraga za. Urashaka kubyumva mwari rusha ha byuzu. Ha byuzu. Imana yafashe egre, egre murayo. Igo ikizo inyunga. Irayifata ihereza ico bita photorecepteur. Photorecepteur ijanye na sense ya vie. Iyikuba inshuro eshanu ugereranije n'iz'abantu. Ikizu kigira photorecepteur zigera kuri miliyoni kuri millimetre kare. Par millimetre kare. Je dis bien millimetre kare. Sa plutôt. Un million de photorecepteurs par millimètre carré. On a 200 000 photorecepteurs par millimètre carré. Je ne vois pas ça. Ni papa ne vois pas ça. Je ne vois pas papa. Oublie mon papa. Je ne vois pas ça. Il y a des gens qui sont là. Nous avons cherché un vieux. Ibasha kugira gute gukora ibintu cyane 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 umugabo wita Dr. Alex Taylor yavuze ko igikona gikuze mu kiba gifite ubwenge bungana n'ubwo umwana w'imyaka ibiri. No bushakashatsi ntimugire ngo abazungu bajya bicara bagakora imagination ibo bajya bicara bagakora ubushakashatsi niyo mpamvu wa mugabo yabonye itunda riva hejuru ryikubita hasi yibaza impamvu ninde harya wamwongereza Newton ni we wavuze ngo reka rebe icyo bita force de présenteur twebwe amavuka yaratirutse menshi ntawigeze yibaza none wowe voka yaratirutse ¡Suscríbete ayo guhangana n'Imana cyangwa nize afasha gukorera Imana. Monsieur, qu'est-ce que vous voulez comprendre? What do you want to analyze? Muza magambo Albert Einstein yavuze. Muri aba scientifique abishakaje sindi umu scientifique. Yaravuze ngo iyi mbeba ijya kugira ibiro 20. Imbeba nk'ijya kugira ibiro 20 ngo nta muntu usigaye ku isi bose barapfuye ngo kubera amayeri igira ubu nyine imbeba bari kuzikoresha kugira ngo zitegure ibisasu ubwo bwenge ni wowe wabuhaye imbeba Abefeso rero bari bafite ibibazo bisa n'ibyo turimo kwibaza muri iyi minsi abantu barashaka ngo Imana ivuge uko bashaka abantu barashaka ngo Imana ibakorere igihe bashaka abantu barashaka ngo basenge gahoro kuri tapi hari ibyo kujya mu mazi mbese umuntu atagiye mu mazi mara ndiyumva Yesu yagiye mu butayu the Holy Spirit took him in wilderness to be tested after 14 days avayo urashaka kuba mu nzu gusa kuri matera uryame ujye uhindukira mana mu izina rye iyo mana keretse niba ari iyawe atari yayindi abera bajya basenga iyo ni iyawe ngo twebwe ngo twarabimenye ngo ibintu byo kujya aho abantu bahirwe bahagarara hejuru ngo mujye gusengera mu matara ujye usengera hano muri salo salo niyo kuganiriramo si iyo gusengera muriyorohereza ibintu byose murashaka kubitwa Imana ibasha gukora ibiruta cyane ibyo dutekereza nibyo twibwira kuko imbaraga zayo nyinshi ziri fata umuntu mwicaranye niba mutatonganye
naho iminsi ibaye myinshi ibyo yavuze ntabwo bihera imenye ibidukwiye mu gihe nyacyo ntacyo yavuze yambwiye ko ntacyo nzaba turi kumwe nayo musengera ubwira imana ngoma kubara ibiruta ibyo yatekerezaga umwubahishe kuruta uko yabitekerezaga umucirizira kuruta izo yatekerezaga umwubahishe wa mana we umucirizira zikomeye kandi umuzamure kuruta uko yabitekerezaga zamure ijwi ryawe usenga imana mana mu izina rya yesu kristo imbaraga z'ijuru zigira icyo zikora ubutware bwawe bugaragare muri iyi konse imbaraga z'imana zikore muri iyi konse turaguhimbaje kubw'uyu mwanya turaguhimbaje ku mbaraga zawe turaguhimbaje ku bushobozi bwawe turaguhimbaje ku imana yumva gusenga turaguhimbaje kubasha gukora ibikomeye biruta cyane kure ibyo dutekereza n'ibyo twibwira kuko imbaraga zawe n'ubushobozi bya byinshi biri gukora muri twebwe abizera abera bose bari mu iteraniro tugukomeye amashyi imana kuko ari we mbaraga zawe